Ezra Mpyisi. Izina Ezra Mpyisi sishya mu matwi ya benshi mu Rwanda. Ushobora kuba umuzi kubera gutebya kwe mu magambo nka wanjijiwe, wagicucuwe. Nandi ashingiye cyane kukaba baraterwa n'abigisha ijambo ry'Imana cyangwa abayoboke b'amadini bo muri iyi minsi. Ushobora no kuba umuzi kubera ijwi rye rikakaye cyane ku buryo wakeka akahora azinze umunya. None se turi mu Rwanda. Iyo ni Imana. Iyo ni Imana. Nibyo birashoboka ibi waba usanzwe ubizi cyangwa ubyumva. Ese waba unazi ko uyu mukambwe ubu yizeze isabukuru y'imyaka ijana amaze abonye izuba? Va kuri ba bandi bahora bavuga ngo nta myaka ijana. Dore Pastor Mpyisi arayujuje. Nifuje kugaruka kuri bimwe mu bikunze kumuranga kuri uyu munsi. Nge ni Pioni Kasuez, iyi ni Legacy TV, mbahaye ikaze. Salomo niwe ntarimo wazanye abagore igihumbi. Ishyano ryazanye abagore igihumbi urarimba. Narigire ririmo yuda bagambanire. Urumva abo bantu? Mbaza Yesu gusa. Abantu bakishyira mu kawa ngo ye. Uravuga ibya Salomo sha? N'abagore igihumbi. Nari muri Bibiliya. Kandi ngo nubundi wari uzi ubwenge ku isi. Kandi ngo umunyabwenge ku isi. Ubwenge bwa n'umwe yakunaniye. Nari uzi ubwenge. Igihumbi. Nta gicucu nka Salomo. Nabikomojeho kare amazina ye ni Ezra Mpyisi, uyu muvugabutumwa wo mu itorero ry'Abadivantista b'umunsi wa karindwi yabonye izuba kwa 19 Gashyantare 1922. Ni umwe mu nararibonye nk'u Rwanda rusigaranye kuri ubu. Uyu mukambwe ubuzima bwe bwose yabumaze ari umubwiriza butumwa bwiza mu itorero ry'Abadivantista b'umunsi wa karindwi, ari nayo ryamuhesheje kuba mu nama nkuru y'igihugu aho yagiraga inama umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Akunze kuvuga atarya iminwa ku ngingo zimwe na zimwe, cyane cyane zirebana n'iyobokamana. Aha mwumva uburyo asobanurira ibirebana n'ubusugi, ndetse akanakomoza kuri Mariya wabyaye Yesu Kristo. Bwa mbere tuvuge ubusugi bwa Mariya. Yego. Isugi icyo bivuga ni umukobwa utararyamana n'umuhungu n'umugabo. Yego. Nicyo bivuga isugi. None se Mariya yabashije kwisujya ate? Kuva mu batware b'ibwami kugeza muri rubanda rusanzwe, izina rye rirazwi cyane, yitwa Pastor Ezra Mpyisi. Ni we wabitangiye akagagaho karanze. Tuganira n'ingabo abo bantu barahari baranzi tubutuhora tu delegasiyo ebyiri hari ndetse bamwe bicaye ahangaha niwe bavuga nijye bamusemberaga urangije impaka baguhariza. Nawe urabireba ukayibwira nk'uko ubwira mugenzi wawe, nawe mupfukama mana uzi rero yacu nuko bajyana ayo masengesho nyamburunguka. Umusaza uvuga ishize amanga mu gihe atanga ibitekerezo cyangwa abwiriza ubutumwa bwiza. Byinshi bashyira ku nda ye bawuzuza igenda ngo ni umugore utwite
bamutegesha igitambaro bamushyira mu ngobyi baraheka baraza bageze ku kagera bahasanga ibisirikari biharinda babyandagazamo byeri inzara yari yatishe bazana n'amafaranga iyi biragatsindwa abateri muhitisha uwo mubyeyi wanjye agiye ngo itora rya gakiyo gatsindwa ngo iki uragimbaka nange se kuri wenyine nange usanga kamarama uri wenyine udafite uwo mugimbaka banyarwanda mwakivutse mukamenya imana iyo sisesero ntiyahindi twiringiraga aho bakwigishije abana ayo mateka twari turi kuri sitade amahoro ugasanga abana bari mu kiruhuko baje kwiga karata Pasiteri Mpyisi ari mu Banyarwanda babitse amateka ahambaye yo hambere ku ngoma z'abami dore ko yabanye cyane n'umuryango w'umwami Rudahigwa akaba n'umujyanama wa Kigeli wa gatanu ndahindurwa watanze mu mpera za 2016 amateka umva Mpyisi afite ibyago ni ukuri nubwo icyo gifufu cyamaze iki uza abanyarwanda turinjije twita roni twari ubaho roni twayitaga imana baratwishaga no mu rwanda aya ni muhumure ikibazo cyageze ku biroji abandi bagahakwa natwe ku gasuzu k'umuzungu ikibazo kiriho roni twari tuzi ko ari imana yavukiye hafi y'Inyanza ibwami mu marembo y'u Rwanda yisanze ari mu idini rya Ryangombe ariko arivamo ari muto asunikirwa kuyoboka itorero ry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda nawe urabireba ukayibwira nk'uko ubwira mugenzi wawe nawe mupfukama mana uzi intero yacu nuko mu mwaka w'1935 nibwo Mpyisi yagiye kwiga aza gusoza amasomo ku myaka 18 ahita ahabwa akazi ko gukorana n'abazungu nk'umukarani wabo nk'ushinzwe inyandiko z'ababirigi ndetse no kuzibika
ari mu missionnaire nibwo yagiye mu ndege bwa mbere mu mwaka wa 1934 ubwo yari ajyanye abana ku ishuri muri Uganda. Byari agashya kuko indege yagendwagamo n'abazungu n'abandi bake cyane. Mu mwaka wa 1935 nibwo yaguze imodoka ye bwite ya mbere. Izina rya Pasteri Ezra Mpyisi ryamenyekanye mu buryo budasanzwe. Iyo avuga biragorana guhisha imbavu ndetse amagambo yakunze guhererekanwa cyane cyane n'abakoresha imbuga nkoranyambaga status kuri WhatsApp, Instagram cyangwa se YouTube. Inshuro nyinshi yumvikanye abwiriza ahantu hatandukanye ariko abenshi bakitsa ku magambo akoresha abwiriza nuko abantu bakayakira. Murabyibuka ubwo yigishaga abantu bari barangije amasomo akavuga ati mubari hano mwese ejo harabagira usororo, ati harabazabingegera abandi bakire. Asoza avuga ati hari n'abagiye kubimbwa. Abari aho bose baraseka cyane ibitwenge birabasaga. Yigishe mu bitaramo bigari mu mavuna ntiyatanzwe ndetse yanageze no mu itangazamakuru ayobora abantu inzira y'agakiza. Mu magambo ye avuga ko mu myaka 60 yabwirizaga insengero zikuzura amafaranga bakayazana agahabwa intebe, ariko kubera ko asigaye avuga ukuri ubu harahahezwa kugira ngo ataza kubatamaza akavuga ukuri abona kuri abapasiteri cyangwa se abavuga butumwa batavuga ibikwiye kuvugwa ahubwo bakavuga bakurikije amarangamutima yabo ndetse no gushaka amafaranga cyane. Mpyisi muri iki gihe asigaye atanga ibiganiro bitandukanye nibyo benshi mu bapasiteri bababwiriza mu nsengero ku buryo hari benshi bamufata nk'umufilozofe. Nibyo koko ni umufilozofe kuko avuga kuri kwinshi kandi agatangaza ibyo abantu benshi badashaka kumva dore ko atajya yishira. Amagambo akunze kugarukaho cyane muri iyi minsi yagiye akoresha naho mu biganiro bitandukanye bajyaga bamubaza bati ese pastor umusore kuri ubu ngubu udafata avance cyangwa se w'imanzi umubona ute? Pastor Mpyisi mu bitwenge byinshi ati umusore ni ikiremba, ati umusore se utarasambanye cyangwa mu inzoga uyu aba yimariye iki? Andi magambo akunze gukoresha cyane naho wamubaza uti pastor ese ubona Salomo atari umunyabwenge koko? Agaseka cyane aturi igicucu ariko sha umugore umwe yakunaniye none ngo urazana abagore igihumbi ubwo se ubugoryo burenze ubwo ngubwo ni ubuhe wa gicucu we uriyanywe cyo kimara cya mbere ku isi? Nawe ugaturi kugaseka bitewe n'uburyo bikubwiyemo. Pastor Ezra Mpyisi aciye agahigo katari kugirwaho na bamwe muri iyi minsi kuko uba wagira imyaka 100 dore ko abenshi mu rubyiruko rw'u Rwanda ubu ngubu bakunze kugenda bavuga cyane ngo nta myaka 100 ngo turye ubuzima ngo ni buto ngo n'ubundi ntiwayigezaho. Ariko Pastor Ezra Mpyisi atubera urugero rwiza rwo kuba wayigezaho bitewe no kwitwara neza ukurikiza ijambo ry'Imana ndetse n'abaho neza witwararika udahemukira bagenzi bawe. Iyi ni isabukuru y'imyaka 100 nababwiye ko Avutse tariki 19 Gashyantare 1922. Pastor isabukuru nziza kuri Legacy TV tukwifurije kuramba ukazagira imyaka 200 kugira ngo dukomeze twigereho byinshi dore ko urubyiruko tukigukeneye kugira ngo ukomeze tugire inama kandi ubwire amateka yaranze abami no mu bihe bidasanzwe by'u Rwanda. Isabukuru nziza Joyeux anniversaire Dies Natalis Happy Birthday Pastor Pastel Pastor Ezra Mpyisi iyi ni Legacy TV. Reka nkubaze yego ubu wansubize busore ntabwo bishoboka niko n'isi utabasha kwisubiza busore ubisirashaje sha ubu nakwifuza guhora nkaba umusaza ngakomeza nkagira imibereho yo mu busaza simfe mugakomeza mukicana bitagira iherezo bizagira iherezo gusambana kuzagira iherezo kwica bizagira iherezo gukunda bizagira iherezo kurya bizagira iherezo gusinda bizagira iherezo ariko iryo herezo rizwi n'umuremyi nta muntu urizo ikintu bita avance sinzi uri kucyumva avance ni umushenzi uwo nta kibazo mufite wo ni umupagani nacibwe niruka yirukanwe anambwiye ko ashaka avance anambwiye ntifamwitorere
Hii, wana hulie na Yesu.